Karenzi yavuze urumuhuhaho. Yavuze ati rirajisho rya sefu. Turebe nimba atari kuri mambo ya kwizera. Eh, kwizera se ko ari mu kwizera byabaye ibibazo bikomeye cyane. Ari umuntu. Singiye ko nibacishamo umupira kandi ni numutoza arambwiye atabana b'abanyarwanda. Twabahaye rugari turakabya. Ariko sirika nkubaze. Niba ubona urege atasimbuka igipango. Niba ruvumba adashobora gusimbuka igipango. Urumva? Tubanze tugende dufatira no kubakinyo b'abanyamahanga. Urebe na discipline zabo kuntu zo zimeze. Abonde bari basimbutse. Na ruvumba ariko ntabwo basimbutse. Woni cyaso cy'amafaranga. Barasose kubera cya kibazo cy'amafaranga bahita bishyura. Ibyo birumvikana n'abanyamahanga utamwishyuye. Utamwishyuye birumvikana. Ngo yaje gushaka amafaranga nta kindi. Ndakubwira ngo none se CF yasose kubera amafaranga. Ahubwo yayajyanye agiye kuyanywera. Reka rero nkubwire kwa tarifa yake ibintu utazi. Urumva? Ikipe hafi ya zose zakajije uburinzi n'abakinnyi benshi barasohokaga burya cyane muresi Kigali baravuze barongera baragira ibintu byinshi burya bagiye basohoka ariko noneho bikomereye Foste iyo utegura match ikipe ikomeye warangiza ugasohoka bakagusanga hanze kare ufitanye match ikipe muhanga ni igikombe bakagusanga hanze uri ikipe rero umukinnyi ugiye ikipe kwirukana direct simbizi ariko njyewe ndi apeli njyewe ni umuyobozi w'APR ubwo twaba turangizanyije buriya naba na wa mwana birukanye kubera ibibazo bya discipline ntuza uriya wagiye muri Kiyovu Kevin kuko Kevin niba bwiye nabo umutoza bari mu kibuga ashobora kuba ari ntuza yapanze ariko usohoka niwe mubi kuko usohoka aragambana urabyumva afite ibyaha byinshi cyane usohotse ashobora kukuzanira covid nuzi icyagukinze arakugambana ashobora kuza kanduza ikipe yose icyo ni cyambere ukajya kumva kumva ikipe iranduye icyo giye muri champion niba gutera forfe wayirya iyo wayirya icya kabiri nuzi niba yagiye kuvuga niki nabo bantu bagiye kubonana adversaire bashobora kuba banamuteguye bamuhaye inyoroshyo bakambwira ati kora majyabo abakinnyi bacu nimushaka mu byemere Karenzi maze kubyemera 5 kwa 5 nta utarya eh abe numwe ariko sinema kubwiye ngo beki hatari barasohotse babiri ufitanye umukino n'ikipe runaka barasohotse barimo kuganira na adversaire urumva anakwa ana njye w'umuntu wanjye wo mu biryo garambwiye ati taifa nguyu none aha nguyino ariko umwe n'umuyobozi wa ikipe igihe cyo guhishira cyararangiye my friend ari bamanuyesha igihe cyo guhishira cyararangiye Karenzi yararokotse ari bamanuye nanjye nahishe nsandikisha ndavuga nyamuneka abantu banabo basohotse rokare na amakuru ndayafite urumva umborenga yari yavuze ngo yavunitse we ntiyakinye ariko safe ngo yakiniraga ku mvune ngo urabona ngo hari umutsi wikanze ariko bakinye ariko rero reka ngiye nababwira kandi waramuguze 30 waramwishyuye tarane ejo bundi ikipe iragufashe iguhaye umuba umborenga yasinye mu kwezi kwa buri kimwe byose inguzanyo barayiguhaye mwubatse inzu muri mu ikipe we safe ejo bundi arongora ari mu ikipe ikipe iramutunze iramwishyura umushahara urenze n'uwabandi bakinye urumva kuko we kesiye ni yamanzi urumva ni ya Jaberi ni ya Omborenga ni ya Mangwende irihariye kurusha abandi bakinzi nyandikiye hano atibyo murimo muvuga ejo bundi umuntu wahoze atoza APR witwa Mugisha Ibrahim nibyo yavuze abakinnyi b'abanyarwanda ntabwo bari seri baragambana Reka mbabaze rero Foste ubwo umukinnyi yaba Omborenga ejo yawe tara Foste abo si batubwira ngo bajye burayi ntiyahamara kabiri ubwo se kare turimo turohereza abantu burayi ahubwo nawe ufite amakuru ko ashaka kujya muri Katari arashaka kujya muri Katari ndeje ntirirwe izima none se reka mbabaze umuntu nk'uyu ni wowe wohereza burayi ndeje ngo ajye gukina umuntu ugiso ariko mana yange sinzi uburyo bafata ama ekipe kandi wenda twibaza arabanzamo anta uravuze uti birakomeza match ndakubwiye ngo ku munsi w'ejo Karenzi ari hano na Foste na taifa ejo sefu naba ari mu kibuga abantu bose apere bazahita bakishamijisho ntabwo umukinyi umusinzi
wavuye kampu watorotse watashye mu Ahmed Mushimimana ba Placide shira mu kibuga urashyiramo sefejo ejo nzogeza match na kazungu vuga ni sefu buni ramwitaga kamba na roho ejo nzogeza match mvugana umusinzi wa saa 8 z'ijoro afashe baro rwose aho wabo mukasa cyane nawe oya niba umukinnyi ubundi turabizi muri apeli kwanza ubundi turirwa tuvunwa niki apeli tuyiziho indangagaciro zo kubitaberereka bagufatiye mu kibazo nk'iki ubwo ikibuga ntacyo kandagiramo ubwejo nitumubona ashaka kukimubonamo nzabwira musemaje mubwire nti do ariko nawe nugira ibyago bakamushyiramo ariko azaba ariho amaso azaba muri azana kwica aha nuko ngo kwanyuma match ayisindura ishusho ibyo karenza kubwiye nibyo match yafashe indi ubu ni 50 sefa atari muri iriya mediane kare rumwe no ni rumwe ngenda bikubwiye.